Umuhanzi The Ben n'umunyamakuru Mutesi Scovia ibyo bakoreye muri kaminuza ya UR. Ikaze ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pro TV Happy. Reka tugaruke ku mateka ya Mutesi Scovia. Se ni muntu ki? Umunyamakuru Mutesi Scovia. Umunyamakuru Mutesi Scovia akaba yemeje ko afite YouTube channel ebyiri mu biganiro ryatanga muri kaminuza ya UR. YouTube channel ya mbere yatangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki 25 z'ukwa munane 2021 nyuma ya Covid. Akaba afiteho ibihumbi 337 by'abasubscribers bamukurikirana, akaba amaze kurebwa na miliyoni 54. Mutesi Scovia yagiraga abantu cyangwa se abanyeshuri biga kaminuza uburyo ibintu byose bishoboka. Ariko iyindi YouTube channel azwiho ni Mutesi Scovia niko yitwayo, ikaba ifite abasubscribers cyangwa se abantu bamukurikirana bangana n'ibihumbi 192. Yo akaba yaratangiye gukoresha urubuga nka YouTube ku itariki ya mbere y'ukwa kabiri 2023. Yo akaba amaze kugezaho video 376, ariko iya mbere yitwa Mama Urwa Gasabo TV akaba amaze kugezaho video zingana n'ibihumbi 2400. Muri kumva ko yakoze cyane, niko yababwiraga ngo kuba kuri iyi mihanda ya YouTube bisaba gukora cyane no kwihiringa. Bati hariho abantu benshi bakora cyane bisaba guhangana. Bati njye nabyukaga nijoro nkakora, abandi bakaza ngize kure, noneho nkabarusha kurebwa cyane. Ngibaze ngo nkoze nk'amakuru yo ku nkweto ya The Ben ihengamye, abantu bose baza kuyireba, ariko ntabwo bita ku kureba uruganda rukora inkweto. Iyo ni inama yakomezaga kugira abantu biga cyangwa se abanyeshuri biga kaminuza. The Ben nawe ati akungamo ngo ibintu byo kuririmba cyangwa se kuba umuhanzi nabyo ni ibintu bitoroshye. Uhura n'abantu benshi baguca intege, ariko wikwita ku muntu uguca intege. Mu bantu 99, niba mu bantu 99 bakwiyumvamo, umuntu umwe ntabwo yaguca intege. Wikumva ko umuntu umwe niba aguciye intege nta wundi ugukunda, hari benshi cyane. Uko niko bagendaga bagira abanyeshuri biga muri kaminuza. Bati nimukabe nk'abanyeshuri biga kugira ngo barangize, ahubwo mwige ku buryo ababyeyi banyu bazabareba bakababonamo abantu b'ingenzi. Urugero yagiye atanga